nta muntu ubaho wigira nta muntu ubaho wishoboreye byose buri muntu hava akagera hagira imana yamuremenye ikamubeshaho nawe akayemera akayihebera ikaze mu kiganiro umuragi yandi bazire w'imana nkaba mbaha ikaze nyine ntabwo uyu munsi ndigiye nyine tugiye kuganira n'abantu batandukanye turi kumwe muri studio nkaba Mpayikaze Gatabazi Bernard akaba ari umukozi w'Inteko Nyarwanda y'Ururimi n'Umuco tumuha ikaze murakoze Bazira duha ikaze kandi Honorable Sebuhoro Celestin yabaye mu Nteko Ishinga Amategeko yabaye umusenateri ariko kandi yize anigisha ibijyanye n'ubumenya muntu umwarimu yakirekire tukaba tumuha ikaze murakoze turi kumwe kandi na Rutanga rw'amaboko akaba umuyobozi w'ikigo gishinzwe ubuzima bushingiye ku muco ubuzima bushingiye ku muco nawe tumuha ikaze si n'ubwa mbere tubanye mu kiganiro umunage ikaze nawe urakoze cyane Imana y'i Rwanda ihora nawe tukaba rero tugiye kuganira uyu munsi ku mihango ku migenzo n'imiziririzo by'abanyarwanda ni kimwe mu bigize ubuzima bw'abanyarwanda ni kimwe mu byari bigize ubuzima bw'abanyarwanda bwo hambere impamvu nuko harimo ibyagiye bizimira n'ubu abantu bakaba batakiba muri ubwo buzima bujyanye n'iyo migenzo bijyanye n'izo kirazira kubera ko umuco wajemo indi mico iturutse ahandi munyemerere tubiganireho ubundi reka mbere kuri Sebuhoro Celestin iyo bavuze iyi migenzo iyo bavuze iyi mihango iyo bavuze imiziririzo ubundi umuntu ukibyumva yahita abisobanukirwa ate murakoze iyo bavuze imigenzo ubwo nakongeraho n'imiziririzo bavuga byo nakwita ibikorwa bya muntu bigendeye ku myemerere ye ariko bigendeye no ku buzima bwa buri munsi agenda ahura nabyo ni ukuvuga duhereye nko mu Rwanda ariko n'ahandi hose hari icyo twita ubuzima butangira ndetse umuntu ataravuka byo kuvuka ariko bitangira muri ya mezi 9 umuntu akiri mu nda ya nyina umubyara bukagera igihe avukiye agakura mu byiciro byose kuva nyine ku ruhinja kuzageza ku muntu mukuru twakwita umukambwe cyangwa umuntu ukuze umusaza cyangwa umukecuru ibyo byiciro byose hagenda habamo imigenzo ibikorwa agenda akora bijyana cyane no ku myumvire ye no ku myemerere ye no kugira ngo agende agira ko akiranuka na bagenzi be agende agira uko asubiza bimwe mu bibazo yibaza agende ahangana sinagara guhangana bijyanye n'ingufu ariko hari ibintu bigenda bihinduka nk'ubu hari ibiza hari ubwo habaga nk'inzara hari ubwo habaga ibintu byinshi bituruka hanze birenze umuntu ariko akagira ukuntu agomba kubyifatamo yego hari ibikorwa agomba gukora bijyanye n'ibyo bikorwa nyirizina ariko hari n'icyo agomba gukora mu bijyanye n'imigenzo umunyarwanda kuva kera yagiraga imigenzo ijyanye cyane n'ibikorwa byinshi byende yakora nta nubwo byanahagaze no muri iki gihe hari amadini nicyo nibyo bikorwa uyu muntu arabaho arabatizwa agakomezwa agashyingirwa hari byinshi bigenda bigaragaza kuko igikorwa mu by'ukuri kiba gifite icyo nakwita igisobanuro haba hari icyo umuntu avuga agakora kigaragara ariko inyuma yacyo hari n'ikindi gikorwa umuntu aba agomba gukora kugira ngo yumve ko atekanye muri we wende iby'ubu turaza kubigeraho Rutanga rw'amaboko mu buzima bw'abo banyarwanda turavuga bo hambere wenda abanone nabo turaza kubageraho ariko si mu buzima bw'abanyarwanda bo hambere babaga kavuge ko mbyite kubabanaga bate n'iyo migenzo yabaga iri mu buzima bwabo gute usanzwe no kuvuga ngo babanaga bate na kunganira Sebuhoro ibyo amaze kuvuga imigenzo ni ikiduha uko tugenza ni ibiduha uko tugenza nkunda kuvuga ngo utagira imigenzo ntagira uko agenza niba tubona ba sogokuruza abakurambere bacu buri gihe barabaga bafite uko bagenza nuko babaga bafite imigenzo
migenzo rero wavuga ko ari nk'amahame ndangamuco abantu bagenderaho akabaha kugira uko bagenza mu bikorwa byabo mu buzima bwabo bwa buri munsi mu myitwarire yabo mu myizerere yabo mu mitekerereze mu myumvire bakabona uko bagenza imihango yo utagira imihango ntagira ibyahanga ntagira n'ibyahanga mura byamuhangaye ushobora kwibaza impamvu basogukuruza usanga ubuzima bwabo ari ubuhanga gusa n'ubwenge simvuze ko abo batagira ibyo bahanga ariko uraza gusanga ari bice cyane hafi ya ntabyo ndetse byinshi dushinze ubuzima bwacu n'agakeregeshwa tugifite ku muco nkanye w'umwigishwa w'ubuzima bushingiye ku muco urasanga ari ibihangano by'abasogokuruza bagiye bamenya ibyo bakeneye muri buri kiciro cy'ubuzima bakabihanga kubera ko bafite imihango bakamenya ibizabatera bakamenya uko babihangamura muri ya mihango ndetse nibishaka kubahangara bakamenya uko babyikingira bakoresheje imihango imitsindo bagira ngo uyu ni na mwarimu wanjye ndanabimushimira ubuntu mukeje imbere y'abantu mbere yuko mba umushakashatsi n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe we niwe yaranyigishije arandandata ubureho ndi umugiramana ubwo ndi kumwe n'umwarimu wanjye mu byo ubuzima bwo mu mutwe n'imitekerereze kugira ngo abantu bagire imitekerereze ihamye bagire imyumvire ihamye bagire imyitwarire ihamye n'imigirire nuko hari imihango nuko hari imigenzo niba uyu munsi wa none tugira indwara n'ibibazo bitandukanye byo mu mutwe hakaba na byinshi bitunanira nge nagiye mbikoraho ubushakashatsi byinshi ugasanga byananiranye ariko nasubira kwa basogokuruza sogokuruza nk'umunyamihango nk'umunyamigenzo nk'umuganga huzi nk'umupfumu ngasanga yarabikoraga none twe ko bitunaniye tuminuje nabishingikirizaho niho twakuye ibisubizo n'ubundi byo guhangamura ibyo byagiye urumva rero nibyo biturema ni nabyo byagize uru Rwanda na basogokuruza n'abakurambere bacu gatabazi duhereye ku bya bombi bavuze ubuzima bw'umunyarwanda utara nyuraga mu kurikiza imihango mu kurikiza imigenzo ubwo ndavuga utari wayikurikizaga hari ikibazo byabaga byamutera muri mu muryango nyarwanda yabaga arimo murakoze cyane cyangwa byarashoboka ko umuntu atari kwikurikiza murakoze cyane nkuko mu gitabo cya Bigira Umwami kivuga kivuga ko umuntu nta muntu wigira agomba kugirwa n'abandi kandi noneho bose bagizwe n'Imana aba bantu rero Imana yaremye niwe bashyiragaho umurongo ngenderwaho iyo mihango iyo migenzo nta muntu rero washoboraga kugira ubuzima gaciro iruhande n'imigenzo uwacaga iruhande rw'imigenzo ntagire umugenzo wenda wa ngombwa akurikiza nihandi bavuga ngo umwana utabaza yishe inyoni itaribwa cyangwa se ugasanga babaye imburagihana icyo gihe byanze bikunze yagirwagaho n'ingaruka ingaruka zamugeragaho niyo mpamvu umuntu uwo ari we wese yabaga mu buzima bwe n'imigenzo n'imihango yagombaga kugira uko agenza nk'uko umugenzo wanyu rutanga rw'amaboko yabivuze mu burere ubwo aribwo bwose n'uyu munsi rega buriya tugira imigenzo abo mu mashuri yaba hehe uyu munsi turaza kubigeraho hari tuzi neza kumucukura mucukakira indi mico ivuye mu mahanga umuco w'u Rwanda wakiriye indi mico ivuye mu mahanga kubera ko hari n'abanyamahanga baje baza mu gihugu cyacu ubwo ndavuga igihe abazungu abakoloni baza hano mu Rwanda hari za kirazira zari ziri mu muco usanga rimwe na rimwe uko umuco ugenda ukura abantu bazibagirwa hari abaturage twaganiriye tubabaza ese zimwe muri za kirazira ziba mu buzima bw'abantu aho ziracyakurikizwa ese impamvu zidakurikizwa ni izihe tubaze tubumve hanyuma turakomeza n'ikiganiro cyacu kera ko bavuga ko nta muntu wicara ku isekuru cyangwa ngo acane isekuru ubu ngubu hari abayicana ibintu ngiye mbona bitakibaho nta bintu bikizira kubera imico yagiye ihinduka aba kera nta mwana wacaga umugani ku manywa ariko ubona ibyo bintu bya mbere dukora uvuze ko kiriziya yakuye kirazira waba wishe umuco
umuco w'abanyarwanda kuva kera no mu ndangagaciro zagiye zituranga cyangwa zaranze abakurambere bacu bagendeye ku muco kugira ngo tubashe kubaho yabaga kizira nyine byabaga rimizira umuntu ngo arabembaga niko najyaga mbyumva jyewe nyine ibyo kera aravuga ngo bitere umwishywa ntakira umuhaye urasosomera akunguze umutero sigambo n'umutero nta kibazo ntabwo akibyubahiriza nkubo ikintu abagitekereza ni bake nkanye umwana mushyanye se namutera naye amahe n'ejo ndera byagenda yamu ariko harabundo kuvuga ngo muterure ngo byaracitse ngo kirazira ntigikora ngo uzareye kuzasusumira ugasanga ukurikije byawe nduka muterura ariko abari umuntu wumva ntumuterure kuba wafata nk'isekuru ukayicana icyo ni ikintu kizira twese turabese oya muco ntabwo ugomba gucika kubera iki ibintu ngo kirize yakuye kirazira ngo gusenga ngo byose ngo kiriza ko kirazira ugasanga niba umuco nawo ubahiriza cyane amadini ntabwo yabikuye ariko ameshi yagiye isa nkaho ikubwira ngo iri dini ugiye gusengeramo rikwigisha ibintu bitari byo ngo irisengeramo ngo kigaturika niyo nziza ngo cyangwa se pasti konti nimba uri umukatolike ngo banywe inzoga ngo mudive ngo ntazinywe abandi ngo barazinywe yarambwira ati ushobora gucana isekuru ngo ugahita upfa ariko nanjye zo kirazira sindabikora ariko ahantu nagiye mbona ahantu isekuru yashaje bagira ahantu bayishyira cyangwa se umuvure bagira ahantu babishyira cyangwa kuba bafata ingoma biriya byo kuvuga ngo irashaje ngo ugiye kugira ukuntu uyijugunye nabonye babiha icyubahiro ugasanga ba basaza dukuze nimba wagiraga sogokuru wawe utakimufite nyogokuru wawe utamufite ugakura kuri bakuru bawe wiyumva imico yabo bavuga cyangwa se n'abandi ukuriyemo n'urubyiruko ukuriyemo ugatwara iki karagiteri zabo bakoresha hari hakwiyeho kwigishwa kw'abana umuryango ukicara hamwe hanyuma ya ndangagaciro akaba ariho ivukira abana bakigishwa umuco mwiza wa Kinyarwanda naho kuba kiriziya yarakuye kirazira oya si byo abone umwe twaganiriye tugaragariza ubuzima babayemo tugaragariza ko hari byo bumva bimeze nk'ibyacitse ariko hakaba n'abandi bakivuga bati oya ikizira kiracyazira rutanga rw'amaboko twinjire muri iyo migenzo cyangwa se n'inkomo mihango yabaga ikomeye cyangwa se n'ubu ngubu tubone igihari akamaro kayo ku buryo umuntu niyo yabaga atarayitojwe yayirebaga agahita yibwira nigeze kubivuga nyine kutagira imihango atagira ibyahanga ntagira n'ibyahanga murabyamuhangaye n'utagira imigenzo ntagira uko agenza ngire ngaruke ku bundi butumwa nigeze kuvuga mu mwaka w'2012 no mu kiganiro ubushize igihe twari turi kumwe twabivuzeho reka mbigaruke ubwo turi ku mihango n'imigenzo n'imisirizo mwaka w'2012 natangaje ibirango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho ni imana inka n'ingoma kuri ibyo birango urasanga ari naho hashamikiye imihango imigenzo n'imiziririzo bya Kinyarwanda ushatse gusenya igihugu utagikozeho wagikuranira rutonde ruto ku mihango imigenzo n'imiziririzo umuco wacyo wubakiyeho ibyo bintu igihugu cyacu kibifiteho igihamya gikomeye n'uyu munsi wa none ibisigisigi byabyo biracyadukurikirana si n'igihugu cyacu gusa ibihugu bya Afurika mu kwinjirirwa n'imihango n'imigenzo by'ahandi by'umwihariko binyuze mu myizerere buriya imyizerere ni umuyoboro mwiza w'imihango n'imigenzo n'imiziririzo ndetse imyizerere yose ya buri dini ryose ku isi atarayo twakiriye mu Rwanda gusa buriya ni umuco w'abantu runaka ni umuco w'ishyanga runaka habwo icyo twakwibaza no kwibaza ngo twebwe wowe udukurikiye turi mu wuhe muco turi mu yihe myizerere bigaragaza ko turi rihe shyanga kuko nibyo byerekana abantu umwihariko wabo urumva rero iyi mihango bwa mbere urumva dufitiye intebe cyangwa ameza turebe ku ntebe ya Kinyarwanda iriya ifukuye aho ikibuno cyicara bari bataratekereza ibyo ku mugongo cyane ariko bagira barafukura ku buryo niyo wicaye wumva uterereye uko ubumenyi bugenda buzamuka mu by'ubuzima n'ubumenyi bw'umuntu bagira intebe z'imvunwa zegamirwa nibo bazihanze mu gihe cy'ubuhigi n'ubutoratozi baramenya bati ntabwo dushobora kubaho tudahize ngo tubone inyamaswa turya bamenya kwihangira intwaro n'imiheto n'imyambi amacumu ariko no kwirwanaho nibo babyiremeraga nibo babyihangiraga tekereza kugira ngo umuntu utarize ubugenge
utarize iby'ubutabire utarize imibare utazi gusoma no kwandika nubwo abantu batigeze bamenya imboneza bitekerezo yo gusoma no kwandika amenye gucukura ubutaka bwihariye gitwa ubutare amenye kurema umuriro wihariye awukuye mu rushingo ibibiriti byari bitarabaho nta mashanyarazi yabagaho nta gaze zabagaho hanyuma canire bwa butare bwa butaka byita ibitaka cyangwa amabuye abishongeshemo ikintu ashaka akuremo imiringa y'imirinda muri imiringa nambaye ni yasogokuruza rutanga rw'amaboko ari uyikoreye bakayita n'imiringa y'imirinda kubera imitongero babaga bashyizemo ngo birinde abanzi abagome n'abagambanyi kandi koko n'umuntu akagenda akomeye muri we kuko yumva arinzwe urumva n'ubuzima bwabo mwarimu aze kumba hafi birarema icyo bita kwikomeramo k'umuntu self esteem rekanzane mako kajambo kindi mitwabyizemo kwikomeramo ni nayo mpamvu bavugaga ngo no mu by'intambara urwanda ruratera ntiruterwa nkusunutse ugasanga umurage w'urwanda n'ukwanda kwaguka bizira imbibi zabiza ahantu zabiza igihe buri gihe umunyarwanda gahora rubu yaguka yanda kandi n'ubu nibyo tugenderaho no kwisubiza agaciro kacu naho byaturutse ahubwo se utagira imihango ntagire n'imigenzo azasigara rinde kwanse buhoro rutangara yarabaye nk'ubisembura cyangwa nk'ubikomozaho akamaro ndagira ngo tugende tujya ku kamaro wenda tujye dufata n'ingero z'imihango imwe n'imwe cyangwa se n'imigenzo imwe n'imwe yabagaho ariko ukabona koko iri mu buzima bw'umunyarwanda umubyeyi agahita yitoza umwana umuryango ukaba uyiziranyeho umuryango mugari yaba umuto cyangwa se umugari kuki byabaga ari ishyiga rikomeye ry'ubuzima bw'abanyarwanda urakoze mu buzima ubwo ari bwo bwose ngarutse no kubwo abanyarwanda by'umwihariko umuntu agomba gusa nk'utekanye muri we amaze kubivuga ariko cyane cyane naho atuye ni ukuvuga abandi baturanye ahereye ku muryango we iyo umuntu ndahera cyane cyane ku ntango y'ubuzima umwana akivuka nzi neza ko mwagize amahirwe mukagira umwana washoboraga gufata uwo mwana ugakurikiza rya tegeko ukajya kwirangamimerere ukajya kumwandikisha bikaba birahagije ndavuga mu bijyanye n'amategeko asanzwe ya leta nk'uko tuyazi ariko se kuki ufata umwanya ukita izina ukaza ndetse no kwerekana umwana no gusohora umwana bifite burya igisobanuro gikomeye umwana wabyaye ni uwawe nka Basile na madamu wawe birumvikana ariko ni uw'umuryango ni uw'igihugu ntabwo rero mbere y'uko abaho yari yakagaragaye ariko ushaka umwanya ugaragara mu gihe kizwi ugatumira inshuti n'abavandimwe ndetse nta nubwo cyane cyane wibagirwa n'abana bagenzi be bagenda bamurutaho gatoya muzi neza n'uruhare bagira muri uwo muhango kugira ngo uwo mwana werekane ko yavutse ko afite izina ko ari umuntu ukomotse ku muryango kandi ko umufiteho imigambi myiza amazina ye murayazi ayawe murayazi ni nke cyagiye ndetse bavuga bati umwana wanjye yitwa iri zina mu kinyarwanda uretse ko bigiye bihinduka umuntu yitaga izina akurikije aho ari akurikije ubuzima abayemo akita izina rijyanye n'uko yiyumva cyangwa n'icyo ashaka kuri uwo mwana ibyo byose rero mu by'ukuri hagomba kuba igikorwa kigaragarira rubanda kigaragarira wowe kinagaragarira wa wundi nubwo bakiri muto birumvikana ibyo nabivugaga mu gihe cy'umwana arimo kuvuka hari ibindi biza mu buzima azakura birumvikana hazageraho n'igihe cyo gushaka nabyo nakubwiraga umuntu ashobora kugenda akajya ku murenge agasinya akagenda ariko se nyuma kuki haba ya mihango yose iva ndetse kuva gufata irembo ukazagera gusaba gukwa ukazageza ndetse niyo abantu maze gushyingirwa n'ibikurikiraho hazazamo ndetse n'ibyo byo kubyara iyo Imana ibahaye urubyaro kuki ni ukuvuga ko umuntu wari usanzwe aba wenyine ari ingaragu noneho abaye umuntu washatse agiye kuba umubyeyi ahinduye ubuzima iyo rero haje ikintu gisa nk'igihinduka ibyo bimenyetso bigaragara nicyo nshaka kuvuga
bigaragarira abantu ariko binagaragarira wa muntu kugitike bimuha gutekana bimuha bimuramuha n'icyerekezo kuko iyo ukoze umuhango n'imigenzo ntagaruka kuvuga ngo urabikoze birangiye aho ngaho haba hari impamvu hari nibisobanuro byabyo bikaguha icyerekezo ubu noneho nari muri uru rwego ngiye muri uru rwego ngiye gufata izi nshingano ngiye gukora ibingibi ngiyewe ndabizi n'abandi babifashijemo nta muntu wigira twabivuze niyo mpamvu uticara mu nzu wenyine wenda n'umugore wawe cyangwa n'umuntu umwe ngo aha akenshi iyi mihango n'imigenzo n'imizirizo yo mu Rwanda ibera hagati y'abantu hariyo bakoraga cyane cyane ibyo guterekera byo ntago hamagaraga Rwanda n'abantu benshi ariko byaberaga nibura mu muryango biba mu bantu barenze umwe cyangwa se abantu bo mu muryango kugira ngo buri wese agire icyo yumva kijyanye n'uwo muhango ariko n'umuntu kugitiki n'umuntu kugitiki hari ubwo umuntu yumva adatekanye bagiye babivuga akumva atameze neza bati wenda hari uko byagenze mu bakurambere bawe hari icyo utaratunganya ariko iyo yonge akagira igikorwa akora akagira n'ukimufashamo akongera agahuza n'abantu birongera bikamujya mu byiyumviro bye bikajya mu bitekerezo bye bigatuma atekana bikanatuma ndetse yongera kuvuga ati ubumeze neza ngiye gutera intambwe abanyarwanda barabikoraga mu buzima bwabo bwose kuvuka gushyingirwa ndetse no kwitaba imana ni ubuzima niko bumeze hari ubwo bugira intangiriro bukagira niherezo niyo mpamvu muri ibi bitabo bya cyane cyane cy'icya Musenyeri Aloyizi Bigira Umwami bavuga imihango imigenzo n'imizirizo mu Rwanda hagati y'abazima ni ukuvuga abakiriho ariko noneho niyo haje uwitaba imana hari imihango ikorwa imukorerwa igakorerwa igakorwa n'abazima bayikorera uwigendeye kugira ngo nawe akomeze kwibukwa akomeze kugira uruhare n'umwanya muri uwo muryango nubwo kugwa umubiri abadahari ibyo byose nibyo bisa nk'ibyubaka umunyarwanda n'umuntu uwo ari we wese bikamuha icyo nakwita umusingi w'ubuzima bigatuma atekana bikanamuha n'icyo navuga cyane cyane mu bijyanye n'u Rwanda kuvuga ngo umunyarwanda ni iki umunyarwanda si uwo unavuga wenda ufite izina ry'ikinyarwanda si ndetse n'ururimi ni kwa kundi wiyumva wiyumvamo imbere ariko kugira ngo ubyiyumvemo nuko ubugenda warahigiye uherekezwa kuva ukibaho utaranavuka kuzarinda ugeraho kandi babikoreye mu bijyanye n'umuco w'ikinyarwanda anagatabazi iyo twumvise ko hari imihango cyangwa se n'imigenzo yabaga hagati y'umuntu y'abantu bazima abantu bapfuye ariko none naho umuntu yabaga atuye akarere yabaga arimo imigenzo yose tubona yabaga ihuriweho n'abanyarwanda bose mu gihugu cyose murakoze hari itandukaniro ritoya wasangaga wenda agace runaka hari ibyo bakora ahandi ugasanga hari nk'umugenzo muto yabatakoze ariko wasanga umuhango ari umwe niba ari umuhango wo gushyingira baragiramo imigenzo itandukanye uko babigenza rero byose umuryango ugomba kugira umugenzo wo kujya gutura inzoga gusaba ntawisabira bakagira igihe cyo gukwa gutebutsa byose kugeza igihe bashingiye ni kimwe no guhamba cyangwa se n'imihango myinshi yakorwaga ariko ugasanga wenda mu majyaruguru bashobora kujyana isuka abandi bakajyana ihene ahandi bakambese bakagenda babikora mu buryo butandukanye bitewe wenda n'amikoro yabo ariko wasangaga ibyo bita imihango yo ari imwe niyo mpamvu bose bitwaga abanyarwanda bahuriye ku muco umwe rutanga rw'amaboko yego abakoroni bageze mu Rwanda basanze imigenzo ngira ngo no muri iki gitabo Sebora yaravuze ubibonamo baraje basanga hari imihango yakorwaga guturaza no kugera kuri ya mvugo nyine ivuga ngo kiriziya yakwiye kirazira habaye iki hagato habaye iki abanyarwanda bagumanye ibyabo cyangwa se n'imigenzo yinjiyemo ese ikinjira mu banyarwanda hari cyahindutse mu buzima bwabo urumva twatangiye tuvuga ko ari ubuzima ubuze ubuzima wazima kuva umwana asamwa kuzageza kuva ku kiriri kugeza reka dukoreshe ijambo ikiriyo cyunamo n'imihango n'imigenzo n'imiziro
ninda irumva kurera inda umwana kandi uko umureze kuhagira inda bikazamurema noneho rero haje ikindi kintu kuko byose ni imihango byose ni imigenzo nabivuze imyizerere yose ni imihango ni imigenzo ariko ntibishoboka ko watambikiza ngo bibemo byombi ababizanye rero barashaka ko bimwe bihigamira ibindi hajeho nyantekerezo haje icinyiza muco ibo bahanzi bacu bamwe baririmba batireka ibyawe fata ibyanjye indijya gucura indi ikiyita nkuru aba ntako bameze ntabwo basirimutse reka tubasirimure civilisation ariko se kuko umuntu wakoze biriya bintu twavugaga ntabwo asirimutse umuntu ufite amagambo amazina yita abana be akamwita rutanga rw'amaboko akamwita bene imana akamwita ruhumuriza akamwita yuhi mwami w'amahoro akamwita uyu muntu ntamboneza bitekerezo afite umuntu uzi ibyo akeneye mu rugo rwe rwose mu buzima bwe bwose bwa buri munsi akabihanga akabigeraho uko ibihe bigenda biha ibindi ntasirimutse ariko rero akarusa kandi haba ubwo kakamize nibyo byabaye bwa bukoloni bwinjira n'imihango yabwo n'imigenzo yabyo ubwo ndavuga imico byaturutsemo yego binyuze cyane cyane mu muyoboro w'imyizerere njyewe rero ngiye kuguha urugero rutari uko twicaye aha gusa ngo tuganire ahubwo ibyo nanyuzemo nk'umushakashatsi ndi munsoza kaminuza nibaza nti ariko ibi bintu birakora ntibikora ibibazo wabajije bari abantu nge nabyibajije ndi umwana mutoya nkifite imyaka 7 tugiye guhinga na mama hari no mu muhango rero ukomeye kuko kubiba buriya ni umuhango ukomeye nta mwana ubiba habiba bakuru ntabanza kwibibira abanza kubibira ababyeyi ariko umubyeyi niwo utera imbuto niwo ubiba abandi bagasanza nangira ndi inyuma yabo ndakana k'imfuri wacu nakanyira bunyagwa ndimo ndagenda ntozozanya niga guhinga ariko uko mama abiba imbuto igirayo imbuto itakugwaho imbuto zema amasaka yantwara iki byagukenya gukenyuka ntabwo nabyumvaga byagutera ubuvukasi sinabyumvaga ariko nzi ko ari ukuvuka isi ni ukuvuga gupfa ukenyutse n'igihe uriho ntugira amahirwe mu buzima ije yuwa mwana we ijisho ribi niryo ryatumye nigirayo hanyuma bindema mihurizo ngenda mbaza abantu nahura n'umuntu mukuru ngo ariko kirazira kwicarira ingata ntagiye kubaza kuri kirazira turi ku mihango imigenzo n'imizirizo uramenye wa mwana utazabigerageza ngo kirazira kwicuruta nyoko yarubyara uko uyu mwana ibintu ababaza nibiki mbese biranavuga ngo ntunahuga ubitekerezaho n'ibintu abakurambere barebye basanga ubirenze waburenze akagozi ka bugingo ni ukuvuga rero wazima noneho ndimo nsoza kaminuza nongera guhura nabyo umurwayi abarwayi yewe nakurikira uwa mbere nahawe gukurikirana yari yaragize uburwayi bwo mu mutwe arasara kubera guca kurikirazira ntabwo nabyumvaga yaraciye kuyihe yishe inyamanza ubundi yagiye mu nzitagangahuye ni benshi reka mvuge kuri ibyo bibiri byonyine mvuge kujya mu nzitagangahuye biratuzanira umuhango wo kugangahura nuwa hariya ibutare mu majyepfo ahitwa Zatumba ni nyuma gato ya genocide ibintu byose urumva byabaye umusaka amazu ibiki ni bisanzwe ariko abanyarwanda bumva ukuntu umuntu ari ndatandukanywa n'umuco we bantu baramubwira batari ko wabanje ukagangahuza iyo nzu ko nta bamenya kuzi n'umuntu mwari muturanye ko ari umugizi wa nabi ataya se ni izihe nzu zose zitabaye umusaka inzu zose abantu bazazijyamo zigangahuye kandi mu kinyarwanda kirazira ntabwo ujya mu nzu atayiherukamo atayigangahuye cyangwa aribwo bwa mbere atayigangahuje aravuga ati ndasenga ndi umukirisitu nzasoma ishapure yari umugaturika ntabwo mvuze kugira ngo mvuge abagaturika nuko ariko byari bimeze hanyuma nzasenga nzasoma ishapure nziragiza umubyeyi ntacyo nzaba agerageje kwihatamo ibintu ariko bidahuye na kamere ke nyuma y'amezi 2 atangira kuvuga guzwa atangira guteshaguzwa ndetse arirukanwa ku gasozi bamujyana karayesi ibutare njyebo namwakiriye abona rindi muri stage ya 2 hitwa ku giti cy'ubugingo
uburyo twatangije bushingiye ku muco nyarwanda n'ubundi mu kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe ni njye wabutangije nibwo bwamuvuye hamwe n'abandi icyo nashaka kuvuga kugangahura mu byo bakoresha ibyo byo mbibamo mu buzima bwa buri munsi kuko mpuza ubuvuzi bwombi nkuwabwize noneho n'ubuvuzi nk'umurage w'abasogokuruza icyuhagiro ni ibintu reka mbyite ibyatsi ariko bitandukanye harimo ikibonobono gituma tubona ibyo dushaka harimo umwishywa utumwa twishyuka mu buzima bwa buri munsi harimo umucyuro utuma ducyura buhoro nibyo dushaka harimo umutaba utuma dutabara tugatabaruka ni ibintu bigera ku munani umunani rekane kubirondora byose bivuze ikintu cyuzuye ni nayo mpamvu hari abavugaga ngo guko umunani ukinze ariko bwabo ni mu bagiye ushaka kuzamura bugiye gukwera badafite uko bameze umunani ariko nanone ukinze bigasobanura umunani wizewe umugabane wizewe umwana muduhaye mu rugo agiyemo naho afite umugabane wizeye nk'uko iwanyu yari yaravutse yari afite umugabane wizewe noneho rero mu kugangahura bagatera icyo cyuhagiro bakojeje mungwa n'indi miti y'amasubyo bati ni cy'umucyuro bati ni cyarugera amazi bati ni kuka kuka dutsinze akabi kuka kuka mu by'ubuzima bwo mu mutwe nize no kuvurisha ijambo urumva atavuga ibyo bintu ntibiremo umuntu ariko no mu buryo bw'umwuka bifite icyo bikora kuko harabavuga bati ni mu ntekerezo gusa ariko mu mwuka imitongero irakora ibaho ni naho aba mu myizerere abantu bakiriye mva amahanga bavuga ko habaho amadayimoni habaho amashitani umuhakanyije ko abaho yakumerera nabi kuki se bahakana ko hariho imitongero mibi se buhoro kiriziya iraje ndetse abantu bemera ko kiriziya ikuye kirazira hakoreshejwe iki ko uganira n'abakristo kuko bakakwereka ko hari hari uwahuye no kurenga kuri kirazira wenda akagirira ibyago agasara n'urugero ariko amasengesho akamuvura habaye iki hagatongaho kugira aho abantu bahamya ko kiriziya ikuye kirazira murakoze kuri icyo kibazo kinafite ishingiro kiriziya sinavuga amadini yose ajya kuza yasanze abanyarwanda bafite imyemerere mu kugira ngo rero ashinge imizi hari ibintu navuga bibiri cyangwa bitatu hashobokaga ko baza bagashingira ku myemerere iri mu Rwanda bakayihuza n'imyemerere bazanye noneho umuntu akubakira ku byo yarasanzwe afite ariko ntago ariko byagenze baje banavuga ngo ibyo muvuga muzi ijambo bavuga ngo abantu ngo nabapagane paganus bivuga umuntu wo mu cyaro wo ku musozi cyangwa hanyuma nyuma akaza kuvuga ko ari umuntu utagira n'imyemerere byagiye bigira n'ikintu cyinshi igisobanuro gishaka kinafobya umuntu kinamugira n'undi muntu rimwe na rimwe kinamutesha n'agaciro noneho mwibuke ko amadini aza mu gihugu cyacu yaje mu gihe kimwe cyangwa mu gihe kitatanye cyane n'ubukoloni ibyo byose rero byavugaga iki uyu muntu yabivuze tumuvanemo ibitekerezo bye tumuvanemo imyemerere ye tumushyire mu bundi buzima ibyo bita civilization nkaho we atarayifite kandi ntagari byo byatumye rero ibyo yari afite byose munabizi ko niyo bagiye kubaza umuntu agiye kubatizwa ntago bamubaza se ngo aretse imihango ya gipagani bagira ngo ibintu byose abanze abiveho kandi niko byagenze akabatizwa agahinduka akaba mushya ariko mumenye ko byasabye ingufu nyinshi ndetse njyewe ntabwo natinya no kubivuga byabaye no ku gitugu kuko hari ubwo babikubuzaga cyangwa bakakubwira ngo bazagufungira amasakramentu ngo ntacyo uzongera gukora kandi mu by'ukuri n'abatware banyazwe kubera ko bari kubatizwa imana n'imwe bashobokaga guhuza iyo myemerere kuko ntarwo no kwiyuza kuyongeraho iyo myemerere mishya yarije noneho bigatuma umuntu ndo nacyo cyatumye banabivuze bagenzi banjye abantu basa nkaho baba mukera gati
bakagenda bifashe neza bakabikora kugira ngo bakeze navuga abayobozi bashya bari baje ariko bakongera bagasubira kuri gakondo yabo ubwo mu bwihisha ariko kuko iyo babyamenyekanaga bivuzwe ndavuga nabandi cyangwa hari ukuntu bimenyekanye bashoboraga guhanwa ku buryo bugaragara ukumva rero umuntu wahaniwe umuhango cyangwa umugenzo yakoze atahaniwe ko hari mugenzi we yagiriye nabi cyangwa yatsi ikintu cye byagiye bituma abantu bagenda babivaho buhoro buhoro hagati aho haza amashuri amashuri yatwigishaga iki yatwigishije gukurikiza umuco imihango n'imigenzo y'abatwigishaga abo ngabo naba ntabandi nabari bavuye mu mahanga hanyuma haza cyane cyane amadini anyuranye twongereho ayemera Kristu ariko hari n'abayisilamu hari n'andi madini yaje mu byukuri yose asa nkagenda ahanagura buhoro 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 ibyo ngibyo twari dufite mu bakurambere bacu hanyuma hagataho niba byarabaye mu 1900 na mbere yaho ngaho hagashira imyaka myinshi bigeraho noneho mu ruhererekane ugasanga abawandi bari bakibikomeyeho bakibishinzeho imizi aribwo buzima bwabo none habandi bagenda babavukaho baza ahubwo bashinze imizi muri urwo ruhurirane bw'ibyo bintu byose ni nabyo mubona muri iki gihe hari ibyagiye bisigara ngira ngo turaza no kubivuga ariko hari n'ibindi byinshi muri iki gihe ndetse n'uwabaza n'abana bato muri iki gihe ukabaza ibijyanye n'umuco nyarwanda ibijyanye n'imihango n'imiziririzo hari byinshi batana kubwira cyangwa se bagomba gusoma ngira ngo ho bizaba nihurizo cyangwa bizaba n'umukoro wo kugira ngo ntabwo byose bishobora kugaruka umuco ni ikintu kigenda gihinduka kigenda gihura nibiva mu bindi bihugu hirya no hino birahinduka noneho haje imbuga nkoranyambaga haje telefone abantu baragenda abanyarwanda baragenda abanyamahanga baraza nibyo byose bishobora gutuma muti ese koko dutekereje inzego zibishinzwe ni iki mubona twakomeje gusigasira ngira ngo wenda gatabaza kuzaza kutubwira ko ngira kuri tanga rw'amaboko ugeze kuvuga ko imigenzo cyangwa se n'imihango ibishingiye ku myemerere abakoroni bazanye imyemerere cyane cyane ya Gikristo niyo yabanje ni nayo yaganje cyane niyihe mihango bazanye irashikama rwose ishinga imizi na n'ubu ubona ko utapfa kwishyigura ikintu gitangaje kandi kibabaje nkunda kubaza abantu twaretse iki twakiriye iki kuko ukoze igereranya riteganya usanga twari dufite kubandwa tubona kubatizwa twari dufite gusubizaho tubona gukomezwa twari dufite icyuhagiro tubona amazi y'umugisha twari dufite imandwa tubona umukirisitu cyangwa umusilamu twari dufite umuntu w'i Rwanda tubona umukirisitu ubwo no kuvuga umuntu mwiza cyangwa umusilamu niba abandi bo bazavuga umusilamu twataye iki twabonye iki aho rero habaho gutagarana kuko umuntu arinda atandukanywa n'umuco we umuco ni nk'urutirigongo twigoragorezaho gutsinda ubugorogoro bwose ariko rero ubu ngubu hari imbaraga ziduhata kuva kuri uru rutirigongo umuco ni nka nyababyeyi dusamirwamo ariko nubwo tuvuka tugako ntibagenya ntabwo bagenya ngo dutandukane na ya nyababyeyi rwa rureri nirwo dukomeza twonka no mu ipfa ryacu no muri babazimu niyo mpamvu haba bazima n'abazimu ni umuco none rero kuko umuntu arinda atandukanywa n'umuco we ariko hari ibyo yahaswemo arabimira ku ngufu araza rero gutura mangati niho usanga uyu munsi wa none mu mibanire y'abantu n'abandi uburabona aho turaha turaganira neza ariko hagize wariye naba akagira mu nda haba gatuturira mangati wasanga umuntu arebye hirya ya misabanirane y'amagirirane ubundi mihango imigenzo n'imiziririzo biratuma amagirirane ubuzima buba amagirirane hagati y'abantu n'abandi hagati y'abantu n'ibintu kubera rero yamangati kubera kwa kubyina manyurane nk'umudiho w'ihene ni nabyo
bishobora kuduteza ibibazo muri bitwite iterambere none iterambere rigasigara ari umuzigo ngo ingaruka ziterambere kandi ubundi iterambere nk'uko ryumva mu kinyarwanda ntugutera imbere nyine n'uzo wajya imbere ugaho ukaba ari bwo ugira ibibazo uvuye habi ariko barakubwira bati ingaruka ziterambere beze batuzanye iterambere rigira ingaruka aho kuba rigira umusaruro bati harimo ingaruka nziza ntizibaho nimbi nimbi gataba uko guhinduka kumunyarwanda birumvikana ko habayeho guhita umunyarwanda hinduka uko yari yatswibye ashyirwamo ibindi ku ngufu ndetse n'ubu nyine nibwo buzima abantu bakibamo mubona uri mu rwego rwa leta rureberera umuco ngira ngo muganira kuri byinshi mureba n'icyakorwa wende cyakorwa turaza kukijyaho nyuma ariko se ubona ari izengaruka zigaragarira umuntu zabaye ku munyarwanda n'ubuzi kimubaho hari byo wenda rutangira amaboko yarakumujeho ariko ndavuga ibijyanye n'ubuzima muri sosiyete umuntu ababayemo murakoze nk'uko rutangira amaboko yavuze avuga ati abanyamahanga bagera mu Rwanda n'amadini yabo abantu barahinduka ndetse hari n'ibyo twumvise abaturage abo mwaganiriye bavuga ngo bari babwiye ngo kiriziya kwekerezira ariko buriya abanyarwanda nabo bakomeye ku gicumbi cy'umuco wabo ntabwo bahindutse ijana ku ijana ahubwo bitewe n'imbaraga nk'icyo gihe bari bafite kandi burane ku isi yose yari imeze abakoloni bagiye hirya no hino ku isi bakagenda bahahana amakuru hirya no hino kumva wenda ngo mugenzi wawe aba Patrick Lumumba n'abandi hirya wenda babakwiye ku isi babishe bigatuma bagira ubwo bakavuga bati reka twakire ibi ariko ibi nako tubigumisheho ngira ngo nk'uyu munsi mubona iyo bagiye gushaka ibisubizo by'ibibazo dufite tukaba ngo reka turebe mu muco nyarwanda ngira nk'umuganura hari igihe wabayeho ubundi uza gusibanga na gato ariko barawugarura shaka kuvuga ngo rero ntabwo byavuyeho ijana ku ijana ni nayo mpamvu hari abakristo bavugaga ngo wenda nk'abayobozi b'imiryango remezo babareze ko baterekeye cyangwa bageze gute nabo bakavuga bati rwose padiri mutureke bati burya dusomerwa misa ariko ubundi tugasoma n'intango shaka kuvuga intango ya hariya wenda mu ngoro ushaka kuvuga ko bagikomeye ku muco wawe n'uyu munsi rero nk'umukozi ukora mu nteko nyarwanda y'ururimi n'umuco tubona ko nubwo hari ibyahindutse bitewe n'ibihe icyo gihe kubera imbaraga z'abakoloni b'icyo gihe n'uyu munsi n'iterambere hari ibigenda bihinduka ariko turacyari kuri wa muco wacu ibyo rero byagiye bihinduka birumvikana ko hari ingaruka zimwe ziza zikagera ku banyarwanda urugero nk'iyo wenda niba muri iki gihe nk'umwana baramubwira bati icara hariya buri wese yicariye umwanya we ariko ugasanga wenda nk'umwana niba yarize nko mu Burayi aho mu Burayi umuto yatimukira umukuru ugasanga arabizanye ukabona nk'umusaza nk'uyu nguyu aricaye buryo umusaza twamaze kwibwira na hariya ndavuga nti ni umusaza kandi biragaragara niwe waje ahitamo ibyicaro turavuga ati reka yicara ahangaha ntabwo nashobora kumutanga icyicaro cyiza kandi ari umusaza ibyo rero bivuga ngo bihindura n'imigenzereze n'imico y'abantu ugasanga babaye abandi ariko noneho byanze bikunze buriya nta ngo ntayimanye na kabara cyangwa se ntayimiyaya kabara byanze bikunze ya gakondo igakomeza niyo mpamvu u Rwanda ruriho buriya iyo byarahindutse byose ntabwo tuba tumeze hari ibintu wenda umuntu areba akibaza se buhora aryamufashe gusubiza iki kibazo uhereye nko kuri igitabo cyanditswe na Musenyeri arizi bigira umwami ni Musenyeri sina padiri yewe ni Musenyeri ukareba ibintu bwe yiyandikiye ni igitabo ngira ngo abataragisoma ni igitabo gikubiyemo byose turimo tuvuga ndetse no ku buryo burambuye ukabona ko harimo ubuzima bw'abanyarwanda mu buryo navuga ngo umuntu adashobora kwiyumvisha abo banyamadini abo bakiriye iyo civilisation nk'uko bayivugaga ndetse banayigisha abandi nubwo bigishaga ibyo mu muco w'ahandi imihango y'ahandi n'imigenzo y'abandi kandi bazi ko iyi ngiyi ibaho ntikwabaga ari nko kugeza nkana cyangwa se n'ubu ntikwaba ari kugeza nkana murakoze erega mu bijyanye no kwigisha hari ubwo wigisha umuntu uvuga uti reka mwigishe noneho mwubake ahere ku byo azi
nongereho ibyo muzaniye byose bihuze bimwubake ariko hari nubwo nshobora kuvuga nti noneho reka mbanze mukuremo ibyo afite byose noneho nshyiremo ibyanjye mu bijyanye n'iyobokamana no ku madini ibyo bintu ndavuga ko byaje cyane cyane ku rwego rwa kabiri navuze bashaka ko icyo bitu navuga iyo migenzo n'imihango yose isa nkaho ijya ku ruhande hakajyamo indi mihango kandi nkuko babivuze hari yubona mu byukuri ifite aho ihurira nibisobanuro bisa nk'ibyenda no guhura ariko ntabwo babonaga ko umuntu yahuza umuco cyangwa gakondo ye n'amadini mashya yaraje bavugaga ati nayo nimuhitemo kandi mu byukuri ugasanga guhitamo ari nko guhitamo bati nko kugitsure nimukomeze ndetse muzi neza nuko babikoze nuko bagiye bahera ibukuru nuko bagiye bavuga bati rwose babantu iki gihugu turashaka ko bagira imyemerere yacu birumvikana ariko twabishaka tutabishaka gakondo ntago igizima biragenda bigahinduka bimwe ndetse bigasa nk'ibisinziriye ndetse burya mu kinyarwanda yabivuze iyo uteye imbuto irabanza ikabora ariko nyuma ikazazamuka igashibuka ubwo ikazana undi musaruro uruto wari ufite mbere mu Rwanda rero ibyo byose bimwe byatwasaga nk'ibisinziriye biracyahari biracyari mu bwonko bw'abanyarwanda biracyari mu bitekerezo byabo abakuru ndetse niyo mpamvu mu by'ukuri iki kiganiro ari cyiza bigomba no guha abatoya gutekereza ese tuzakomeza koko tumire burunguri ibyo baduhaye ese ntabwo dushobora kubihuza n'ibyacu ese nta byacu byiza bishobora no kutwubaka ni nabyo muri iki gihe hajemo ibisubizo bivuye mu muco hari umuganura hari n'ibindi byose bisa nk'aho byari bisinziriye ariko byaragarutse kandi byubakitse neza yego bigafata urundi rwego kera rutari ruhari ariko bikongera bikubaka abanyarwanda kuko ibyo jambo bararizi hari umuganura hari umuganda hari gacaca hari ibindi byose hari za gahunda z'ubudeye hari gufashanya hari kongera ko abantu bongera bakaba bamwe duhereho ku cyakiri bavuga ko nta muntu umwe nta batunga hari girinka ibyo byose nta iyo bidafite aho bivoma ku isoko ntabwo byari gufata nta nubwo bari kubyumva uzajya wumva niba uvuze nka gahunda ya girinka nta munyarwanda wongera kukubaza ngo ariko bivuze iki bikora iki bizatugeza he ahita yumva icyo ushaka kuvuga kuki ashaka nuko bifite ishingiro mu muco bifite ishingiro mu rurimi bifite ishingiro mu myumvire y'abanyarwanda noneho bagahita babyubakiraho yego ntabwo wenda byakorwa nkuko byakoraga mu myaka ijana ishize ariko bifite igisobanuro kandi bifite naho bivoma ku isoko y'umuco hari rutanga rw'amaboko hari ibintu najyaga numva niba byarabayeho simbizi mu Kristo yagiye kubatizwa hano nyine bakubaza ngo wanziki bamubajije ngo yanze shitani n'imihango yayo yose ariko ubwo nyine iyo bavuze shitani n'imihango yayo yose bavuga ya mihango n'undi kinyarwanda aravuga ngo ajirisha padiri aho uvuga ngo ndabyanze aravuga ngo ndavanze nyine kugira ngo muri we yanga gutandukana n'ibyo akora yanga no kutemera ibya padiri avuga ati ndavanze padiri uvuga ngo yumva aravuze ngo ndabyanze ni iki abanyarwanda bambuwe kugeza ubu ngubu wenda nk'ingero wavuga uti twataye iki turi mu 2020 muri ibyo byose ni nk'ibiki byari ibintu bikomeye wenda twihuse byatakaye kuri icyo wari uvuze mbanze ngihereho abanyarwanda batukuri gushirira mu biganiro ubwo kuba kwatambutse n'ubu urumva ko kuvuze n'ubwo haba hashize igihe kinini hari n'abavuga bati kwari ukuvugishwa biramaze mu bijyanye n'imitekerereze iryo jambo rije mbere hari impamvu ribyiganye n'iryo wowe washakaga kuzana ubwo rero bifite impamvu ariko Imana y'u Rwanda ishimwe kuko ubuzima ari uruziga kuko ubuzima ari umweru n'umukara abakurambere bacu rero bari babizi niyo mpamvu bajyaga guhabwa amasakaramentu nijoro bakiyambaza amasaka abandi bati ntawe uvanga amasaka n'amasakaramentu ariko nijoro kandi bakabigira nijoro ni heza cyane rero kuko ni ahantu ibyatubuzaga gukora ibyo dushaka twisanzuye ibyatubuzaga kugera muri nyirizina yacu bivuyeho
tugashyirwayo tukumvikana natwe ubwacu niho inzozi zituruka nshimye ko basogokuruza bacaga imigani nijoro nimugoroba kumuriro umuriro ni ikimenyetso cy'ubuzima kandi butazima ni nayo mpamvu utazimaga mu rugo uwo ni umuhango wa kinyarwanda witabwagaho n'uwurahuye kenshi bakamwita umutindi bivuze ngo bwa buzima bukomeze butembere mu bana babo babacira imigani gusa babasakuza soma akamenya gusoma n'ubu niko gahunyezo tugifite nge nakuriye kwa sogokuruza rutanga rw'amaboko rero ibyo byagiye bihinduka ni byinshi urugero ubundi umunyabwenge bivuga umuntu ufite inyengo yihariye biva ku nshinga kwenga hanyuma kabona icyo usagize abandi ubusa bitwa abanyabwenge nuko bafite inyengo yihariye turabihera mu bifatika tujya mu bidafatika umuntu yo guhaga inzoga ati n'urutoki rwawe ndaruzi nubwo twese duhinga insina zimwe tugahinga amasaka amwe mu butaka bumwe ariko intoki zacu kuboko kwacu kuratandukanye umwihariko n'umwarimu nanjye ubwo ndatangiye kubyinjiramo ariko n'abanyeshuri bangahe bajya mu bushakashatsi bwabo ugasanga afite inyengo yihariye n'abarimu se bangahe bo bajya mu nabo bigisha bo mu madini akigisha ikigisha ukumva ni inyengo yihariye no gutera uruterekaho n'ukuremekanya hari ikibazo urambaza ibyo twatakaje ubuhanga uyu mwana ni umuhanga so kubipimira se mu manota abarika ku ijana cyangwa ku icumi cyangwa kurangaye yahanze iki birava ku nshinga guhanga urumva twatakaje n'imboneza bitekerezo y'ibintu dusigara mu kirere reka hari akantu gaherutse kuba ejo bundi abantu bagafata minenego nk'aho katabaye urabona u Rwanda muri kwa kubanirana n'abandi bantu kuko kubaho ni ukubana kandi ukagura imbibi noneho rugirana amasezerano na Arsenal bati rero abakinnyi ba Arsenal biyogoshesheje amasunzu yego bati ntibyabaye reka ibyo se birashoboka ni murorere abandi bamaze kumenya ibyo ari byo barashaka ikintu gituma bagaragaza yuko bari kumwe n'abanyarwanda n'uwuhe mwihariko w'abanyarwanda reka sobanura amasunzu nakuze sogokuru urambaza ibyo twatakaje iyogosheshe ibyo ushaka yaza imisatsi yawe uko ushaka wowe mugore cyangwa uyu wo ushaka ariko imboneza bitekerezo yabyo ni iyihe intimatima ni iyihe ko muri byose abanyarwanda icyo bashyiraga imbere ari umutima w'abantu n'ibintu byose bikagira umutima mu masunzu rero sogokuruza nabonaga bateza amasunzu urumva yari umunyamugenzi ukomeye mukuru w'Imandwa mu Nduga ni mukuru cyane arazwi izina rutanga rw'amaboko mbere y'uko gen ryitwa rirazwi none nk'amazi sogoko ibyo ni ibiki mugira ku mutwe urabona bimeze nk'iki mbona bimeze nk'amahembe amahembe agirwa n'iki n'inka ufite inka bameza ntabari umukire ubwo rero twebwe abanyarwanda iyo dutega amasunzu tuba tugaragaza ko isambu y'umuntu ari ibitekerezo bye ni naho gihe nkura aya masunzu y'umwimerere ariko atogosha ko nayo maze kugaragaza kuko gushukageza ku ruhu ari ikibazo ariko ubwo ni umuterekero wa sogokuruza guterekera nabyo ntibigira uwo bihanda gutereka gutegura guterekera iyo ngereka ngirira gutegurira undi muntu wa mukurambere kugira ngo umutima wari murimo nawe ukubemo none iyo bavuga bati mutagatifu runaka bamba barire nta dini ishaka kwataka ariko ni ingero zifatika nk'uko tuvuga n'iby'iwacu mutagatifu runaka dusabire so kugira ngo uko yanyuze muri bya bindi nawe binyuremo none twe kuki tutiyambaza musinga rugwiza kurinda wanze gutanga u Rwanda igihe bazaga babibatsindagiramo ibyo mihango ngo usimbure ibyo wacu musinga bakagomba kumucira ishyanga bamubanje kamembe abantu bakajya bamusanga y'urwihishwa bakamutura amaturo bati genda ugu ishyanga bamujyanye imoba ati ndagiye rugwiza kurinda ngo ishyanga ntagire igicumuro urumva ibintu twatakaje nawe ni umutagatifu turimo turagana ku musozo umuntu w'i Rwanda n'Imana y'i Rwanda turimo turagana ku musozo sengo wenda mu minota mike yadusigaranye uwo muco wavuye ahandi niyo myemerere yazanye n'imihango n'imigenzo nta byiza yazaniye abanyarwanda byose ntabwo wavuga ngo harimo ibyiza birumvikana burya bajya bavuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe ntabwo twari guhaba mu byacu byose kuko bigenda biza ahubwo biduha izindi ngufu ziduha n'ubundi bukire icya mbere twarafungutse twamenye ko hari u Rwanda bajya nabivuga abanyarwanda bati hari u Rwanda rwa hano n'u Rwanda rw'iyo tumenya ko hari indi mico tumenya ko hari indi migenzo
tumenya ko hari ubundi buzima ni ukuvuga ubufashe umuturage utuye wenda muri Kirehe niba atarigeze n'umunsi n'umwe arenga ku karere ke cyangwa se n'umurenge we byagora kumusobanurira cyane cyane niyo hano urabona ko muhameze muri Kigali Kigali ubwo hari indi miji ikomeye ku isi n'ahandi bituma umuntu afunguka mu byukuri kandi isi niko imeze ntabwo umuntu yahama ahantu hamwe gusa icyo umuntu atagomba guta ni ya ntimatima yavugaga ni ka kantu kawe wa mwihariko wawe ariko byanga bikunda haje ibintu byinshi haje televiziyo haje imihanda haje indege haje kwandika haje ibintu byinshi haje kubaka haje twarahindutse mu buzima ubu tufite indi myumvire n'indi migirire ariko nta gitubuza guhama mu ndiba y'umutima wacu turi abanyarwanda dufite nuko tubyerekana kandi tunabyishimiye kuko ushobora no kuba byose bihari ariko ntubyishimi tugomba kubyishimira ariko tukakira nibindi gusa muri uko kubyakira uko biza byose tukagenda tugereranya dushungura turebe dufitiye akamaro bitwubaka biduhamisha kuri ya soko yacu ariko binadufungura n'amaso munyemerere dusoreza hano kino kiganiro ntabwo twagera kuri iyo migenzo yose niyo mihango yose umwe kuri umwe ntitwabona igihe cyabyo ariko hari igitabo cyiza cyane kitwa imihango n'imigenzo n'imiziririzo mu Rwanda cyanditswe na Musenyeri Loise Bigira Umwami ushaka kumenya byinshi nge nakimurangira ariko reka mbashimire cyane Bernard Gatabazi ni umukozi w'intego nyarwanda y'urimo n'umuco mwakoze cyane kubana natwe murakoze cyane shimire cyane wabye Sebuhoro Celestin avuze ko yabaye umusenateri ariko ni umwarimu yize ndetse nigisha ibyanye n'ubumenya muntu wakoze cyane kwandika urakoze cyane nshimira cyane gutanga urwamo kuko umuyobozi w'ikigo kigisha ubumenyi bushingiye ku muco nawe yakoze akaba ari n'umunyeshuri wa Sebuhoro mwakoze cyane wakoze cyane kwa natwe dushimire n'abanyarwanda asa n'abandi bose badukurikiye kuri televiziyo Rwanda mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza genda Brazil uw'Imana Imana ikomeze kubana namwe.